Mubagalatiya kabiri makumyabiri niho hatubwira ngo naba na Kristo. Sinzi ko twese twumvira ijambo icyo rivuga. Iyo ubisomye nabambanwe na Kristo ariko ndiho kuyarazutse nanjye narazutse nyamara sinjye uriho ahubwo ni ho muri njye. Ibyo nkora byose nkiriho mu mubiri mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Ubwo turizera ko umwana w'Imana yadukunze akatwitangira tukongera tugahamya ko twabambanwe nawe. Kubambanwa na Kristo bivuga iki? Uyu munsi turiziza Pasika ariko se turi kwizihiza iki mu by'ukuri? Ngere ijambo naritinzeho, sinzi uko mwebwe mumeze mu mitima yanyu, ariko nibajije what am I celebrating? Ndajya hariya guhamiriza kubyina kwishima mu mutima wanjye, ariko iyo mvuze ngo Pasika nziza mbikubwiye mba nkubwiye iki? Uyu munsi twizera ko Yesu Kristo yazutse kugira ngo atubohore. Byose arabicecekesha nkuko yacecekesheje cya gihe cy'abarutse. Ni umunsi wawe wo gutabarwa. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Ni umunsi wawe wo gutabarwa. Amarira warize, amavi yarakobotse, warasakujutse mwene Dawidi ntabara. Zaburi 102 haranditse kuri 14 ngo uzahaguruka ubabarire Isiyoni. Kuko igihe cyo kuhababarira gisohoye.